Imana igiye kuguha gutoha mu gihe abandi bumagaye kuko ugikomeye ku ijambo ry'Imana. Umurimo wa kabiri Imana igiye kuguha, Imana igiye kuguha kunaniza ibyakunanizaga kuko Imana iri muri wowe igiye kuguha isura nshya. Umurimo wa gatatu Imana igiye gukora nuko ibyaha byishe abandi wowe bitazakwica mu izina rya Yesu. Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima, hari impamvu nyinshi zanteye gushima. Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima. Yesu ashimwe cyane ba Kristo bavandimwe inshuti z'Ikamba Karuvari TV, ndabashuhuje mbifurije umugisha w'Imana kandi mbifurije gukomera muri Kristo Yesu. Ndabizi ndashidikanya ko hari byinshi uri gucamo, hari ibigeragezo, hari amakuba, hari indwara, hari ibyorezo, hari urugamba, ariko kandi umwami Imana ari kumwe nawe. Ndongera kugusuhuza aho waba uri hose, ngwifuriza umugisha n'amahoro biva kuri Kristo Yesu. Ndabizi ko Imana y'amahoro igufiteho umugambi, Imana iguha umugisha. Rero ni Pastor Steven n'Ikamba Karuvari TV, turagukurarikira kurana iki kiganiro cyacu. Subscribe yawe irakenewe, share na comment, kandi Imana iraguha umugisha. Mbere na mbere ndifuriza umugisha abantu mwese mwakoze subscribe, ndifuriza umugisha abantu mwese aho muri, ikasuza abanyarwanda bari hirya y'u Rwanda muri diaspora n'abandi mwese, mbifurije umugisha w'Imana mu izina rya Yesu. Mukomere kandi mukomerere muri Kristo Yesu. Reka dusenge tuganire ijambo Imana impaye nkuko mbwiri. Mwami Imana yacu mu izina rya Yesu, manura ubuntu bwawe ku buzima bw'umuntu ngurikiranye, nanjye ubwanje twese tungukira imbere yawe. Wavuze neza ko ntago tuzakorwa n'isoni tugukorera, niyo mpamvu nirukanya abazimu n'abadayimoni ku buzima bw'umuntu wese ungurikiranye. Imbaraga zawe Mana niziganze kuri nge n'uyu nguyu ngurikiranye, twese tubonere umugisha imbere yawe mu izina rya Kristo Yesu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Ezekiel ibice 3 umurongo wa 8. Bibiliya yavuze ngo, Ezekiel ibice 3 umurongo wa 8, biravuze ngo dore ngiye gutuma mu maso hawe hakomera, hagahangara mu maso habo, n'uruhanga rwawe nduhe gukomera ngo ruhangare impanga zabo 9. Uruhanga rwawe naruhaye gukomera nk'intosho rurusha isarabwayi, we kubatinya ngo uhishwe n'igitsure cyabo, nubwo ari inzu y'abagome. Imana ishimwe. Aya magambo yabwiwe Ezekiel mu gihe kigoye. Urabizi ko hari igihe ugeramo ugatinya ikintu cyose bitewe n'umwuka w'ubwoba. Urusha ukarutinya, umushomero ukabutinya, urupfu ukarutinya, indwara ukayitinya, ugahora ufite ubwoba mu buzima bwawe. Kumva amashuri yanjye sinzayarangiza, ukumva ugendana n'umwuka w'impanuka, ukumva ufite ubwoba bwo gutabwa, ukumva ufite ubwoba bw'uko utazarangiza uyu mwaka. Ariko iki gitondo, uyu mugoroba, aya manwa, Imana irambwiye ngo ngubwire ngo uwo mwuka w'ubwoba w'ubuzima, uwo mwuka w'ubwoba w'amaganya, Imana ije kugukuraho mu izina rya Yesu. Ubwoba bumaze iminsi bugutsikamiye. Satani ikintu cya mbere akoresha ni umwuka w'ubwoba, akwereka ko ibintu byose byarangiye, ibintu byose bitagishobotse. Ariko we kubatinya, we kubatinya. Ntabwo Imana ikeneye kutinya abantu, ahubwo Imana ikeneye kubahangara. Imbaraga zabo nizigutera ubwoba mu izina rya Yesu. Haleluya. Niyo mpamvu Bibiliya tubwiye mu izina rya Yesu ngo Imana iguhaye gukomera mu maso yawe kugira ngo ibyaguhangara gutangire kubihangara. Uragira ngo se iyi Imana ivuze ngo iguhaye gukomera kurusha intosho. Intosho, ku bantu batazi intosho, intosho ni ibuye, kandi ibuye ry'intosho riba rikomeye. Niyo mpamvu Imana iguhaye kuba intosho imbere y'ikigeragezo, imbere ya diabete, imbere ya covid, imbere y'ubukene, imbere y'amarira, imbere y'amaganya.
Imana imanukiye kuguha gukomera kugira ngo imbaraga zari zikuremereye uyu munsi ubashe kuzideva, ubashe kuzihangara. Uyu mugabo abyirwa aya magambo cyari igihe kigoye, ariko yatubwiye ngo uruhanga rwawe naruhaye gukomera nk'inosho kurusha isarabwayi. Biravuze ngo Imana iguhaye gukomera kugira ngo ibyaguhangara gutangire kubihangara. Hari imbaraga z'abarozi, hari imbaraga z'imiryango, hari imbaraga zikunaniza, hari imitongero, hari ibinaniza urugo rwawe, hari ibinaniza umuryango yewe nawe ubwawe ukumva urananiwe, ugatangira kwiheba, kumva uriganyiriye, kumva ubuzima bwawe burarangiye, ukibaza ngo niyo yavuze cyangwa siyo. Ariko irantumye ngo nze ngubwire ngo niyo, kandi izakora ibyo abantu batakora mu izina rya Yesu. Ijambo rya mbere rero Imana imbwiye ngo ngubwire, mu bihe bikomeye niho Imana igwaye gukomera. Mu bihe bidasanzwe igwaye kuba udasanzwe. Mu bihe by'amarira igwaye kwishima. Mu bihe by'ubukene igwaye ubukire. Mu bihe by'inzara igwaye kurya. Mu bihe by'uburwa igwaye gukira. Mu bihe bisa nkaho biri kujugunya abantu mu mbaraga z'ibyaha, wowe ibyo bihe biguhaye kuba mu gakiza mu izina rya Yesu. Icya kabiri, aho abantu bari bazi kutazigera uva niho Imana ikuvanye. Donc ubuzima bwawe bwasaga nkaho buri mu bigeragezo gusa, niyo mpamvu maze iminsi wumva ucitse intege, ariko Imana iguhaye gukomerera mu mbaraga zayo mu izina rya Yesu. Ntabwo nitaye ku myaka umaze mu kigeragezo, ntabwo nitaye ku myaka umaze nta kazi, ntabwo nitaye ku myaka umaze nta buzima, ahubwo nitaye ku Imana ivuze ngo dore ngiye gutuma mu maso hawe hakomera, hagahangara ibyaguhangaraga, hagahangara abarozi, hagahangara abakuvuga mu izina rya Yesu Kristo. Akata abantu baguhaye Imana ikagukuyemo. Yesu umunsi umwe yigeze abwira Baritumayo, aramubwira ngo urashaka mwigirira gute? Baritumayo bari baramuhangaye, bari bazi ko azapfa ari impumyi, bari bazi ko azapfa ubuzima yavukiyemo, ariko ngo ahura n'imbaraga zidasanzwe. Aravuga ngo ndashaka kureba. Imana iguhaye kureba kugira ngo ubashe kunetraliza imbaraga zakunetralizaga inzozi mbi, agahinda, ibyago, guhora wisuzugura, guhora ubona ko byarangiye. Ndagira ngo mu izina rya Yesu, kuri iyi tariki ya none, muri iki gitondo, kuri aya manwa, Imana iguhe imbaraga zo gukomera mu izina rya Yesu. Reka nongere ngubwire nshuti yanjye mukundwa muri Kristo Yesu, imbaraga zishobora byose zigiye kumanuka kugira ngo zigukure mu kato ku buryo bukomeye cyane. Aleluya. Naguhaye gukomera muri Covid. Imana iguhaye gukomera muri Covid. Ndabona icyorezo uko cyagira imbaraga kose, imbaraga z'ubumana ziri muri wewe, ziri muri nge, zirakomeye kuruta Covid, zirakomeye kuruta ikindi kigaragaza icyo ari cyo cyose. Ntabwo tugomba gutembanwa n'umuyaga uko ushatse kose, kuko Imana duhaye gukomera guhangara Covid. Tugiye kujugunya imbaraga za Covid inyuma, dusingira imbaraga za Kristo Yesu, twinjire mu mbaraga zidasanzwe. Reka ngubwire, ntacyo Covid izagutwara. Irahari koko, ni icyorezo koko, ariko nyuma y'icyorezo Imana izakurana nawe. Rero reka ngubwire, Imana igukomeze mu izina rya Yesu. Bana b'Imana, ubwoko bwa Isiraheli hari aho bwageze mu kigeragezo, hari aho bwageze mu kibazo, ariko Mose abwira Uwiteka arayitakira. Imana ibwira Mose ngo niki gitumye unakira? Babwire bakomeze bagende, nubwo turi muri saa 12, nubwo turi muri guma mu karere, nubwo turi guma mu rugo, nubwo turi mu bigeragezo, ariko ntabwo tugomba kureka Kristo. Niyo mpamvu Imana intumye ngo ubwire ngo akina imbaraga zihangara ibyaguhangaraga, akina imbaraga zituma unaniza ibyakunanizaga, akina imbaraga zituma utsinda cyane igisa nacyo, akira gutsinda ibigeragezo mu izina rya Yesu. Ijambo ritubwiye gute? Ritubwire ngo nuko nguhaye gukomera, nguhaye guhagarara, nguhaye gutsinda karande, nguhaye gutsinda uburetwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imbaraga zakunanizaga Imana zinaniza. Ndagira ngo sengane nawe, ndagira ngo ngwibutse ko ibihe bitagomba kumara imbaraga z'umutima. Mbonye yaririmbye aravuga ngo dore mpagaze ku marembo y'ijuru,
dore naraye ku marembo y'ijuru. Hari aho ugomba kurara kugira ngo utananirwa, hari aho ugomba gutinda. Iyo mpamvu ngusaba gutindana n'imbaraga z'ijambo ry'Imana mu gihe cya covid, mu gihe cyaguma mu rugo, mu gihe cyaguma mu karere, mu gihe uri gucuruza ugafunga saa 11 ukagira mu rugo saa 12. Ugomba kumenya ko ibyo bihe bitagomba kukumara imbaraga z'umutima. Tangira uvuge ubusimana iracyahari, ubusimana iracyakora, kucyemera ko covid ibaho. Icyorezo kiriho ariko tuzagitsinda, tuzagisohokamo. Wowe ndagusaba gukora ibyo bagusaba, niba ari agapfukamunwa, niba ari ugukaraba, niba ari sanitizer, niba ari ukwirinda, ariko nanone ukongera ugasabana na Kristo Yesu mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nuko rero Imana igusubizemo imbaraga z'umutima kugira ngo Uwiteka akugirire neza. Yobu 14:7 birambwiye ngo erega hariho ibyiringiro yuko igiti gitemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitondome, nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka, igishitsi cyacyo kigahera mu mukungugu. Iyo cyumvise amazi kirongera kigashibuka, kigatoha nk'igiti kikiri gito. Ni ijambo ry'Imana niko rivuze. Erega haracyari ibyiringiro ko nyuma ya covid ubukwe buzakomeza. Invitation wasohoye, ubukwe wapanze, akazi Imana yakubwiye, imigisha Imana yagusezeranyije, ntabwo dushobora kurekura icyo Imana yavuganye natwe. Nzayimana, Imana yakubwiye ko izagutabara, none wagira ngo Imana inaniwe kumenya ibihe. Niyo nyiri ibihe irabizi ko covid iziho, izigiye izashirira, ariko kandi icyo yavuganye na izagikora. Urabizi igiti cyumye ntabwo tumenya ubwoko bw'icyo giti. Iyo umuntu ari mu kigeragezo ntabwo abantu bemera ko asenga. Iyo umuntu ari mu gahinda hari imirimo 3 Imana igiye gukorera umuntu uri kunyumva. Umurimo wa mbere Imana igiye kuguha, Imana igiye kuguha gutoha mu gihe abandi bumagaye, kuko ugikomeye ku ijambo ry'Imana. Umurimo wa kabiri Imana igiye kuguha, Imana igiye kuguha kunaniza ibyakunanizaga, kuko Imana iri muri wowe igiye kuguha isura nshya. Umurimo wa gatatu Imana igiye gukora nuko ibyaha byisha abandi wowe bitazakwica mu izina rya Yesu. Imana iravuze ngo igiti cyumvise amazi cyongera kigashibuka. Imana igiye kuguha gushibuka. Mu Kristo muvandimwe, Imana igiye kuguha gushibuka. Reka shimira abantu bagihagaze mu ijambo, reka shimira abantu batatezutse kwishingano, bakomeje gukora ibyo bagomba gukora. Reka shimira abantu batatwarwa n'ibigeragezo, ahubwo batwarwa na Kristo. Ngwerego ibigeragezo nimubona bibaguye gitumo, muzakomera mushikame, kuko Imana yishimira kugerageza umuntu ikunda. Ntabwo nzi aho warucikiye intege, ntabwo nzi agahinda wari ufite, ariko Imana iguhaye gukomera, Imana iguhaye gushibuka, Imana iguhaye urubyaro, Imana iguhaye gusa neza, Imana iguhaye kubaho mu kigeragezo kandi uramye Imana. Eka nge nawe dusengana. Ni hehe wari ugeze? Wumvaga ari cye kintu kikumaza imbaraga z'umutima? Ni umvaga ari hehe wabonera ndi mahoro? Ni muri Kristo Yesu. Imana ikumera umugisha, kandi umugambi wa Kristo ugumyosore ku buzima bwawe. Ndongera kukwibutsa nanone ukora subscribe kwikamba Karuvari TV, comment na share birakenewe mu izina rya Yesu. Reka shimire mwebwe mwese mukomerere muri Kristo Yesu. Reka dusenge. Uwera wa Isiraheli, Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, senge mwene data warugabanyukiwe, senge mwene data warucitse intege, senge mwene data wumvaga afite agahinda n'umubabaro, senge mwene data wumvaga Imana yaramutaye muri corona, mu bibazo no mu byago. Mugarukeho. Nirukanya abazimu n'abadayimoni bagukurikirana bagira ngo bakugushe mu cyaha, bagira ngo gutandukanye n'Imana. Akira gukomera mu maso ha, akira kubahangara, akira guhangara abadayimoni, akira gushibuka mu izina rya Yesu. Kuko itubwiye ngo erega haracyari ibyiringiro ko korona izarangira, haracyari ibyiringiro ko insengero zizafungurwa, haracyari ibyiringiro ko indege zizagenda, haracyari ibyiringiro ko Mariya kizongera zigasukurwa, kuko ijambo Imana yavuze ribereye maso. Mwami Imana yacu,
ururukira kuza kudushigikira buri wese abone imbaraga z'ijambo kandi akomezwe n'amasezerano. Icyo wavuganye nanjye, icyo wavuganye n'abangurikiranye, ugisozesha umuhati wawe. Ndagushimiye kumbwiye kubikoze, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.